ikibazo yego bakushyira mikoro babajo duhere mikoro uri hirya twumva ikibazo cye kugira ngo abantu babyumve neza. Ubundi batubwira yuko imirimo dukora ari izatujyana mu ijuru. Tegereza umuntu mikoro. Sibyo? Ongera ijwi. Batubwira yuko imirimo dukora ari izatujyana mu ijuru. Yego. Niba iyo mirimo dukora atari izatujyana mu ijuru. Yego. Ni bivuga ngo turi aho twakagombye kuba tutari. Aha. Yego. Ikibazo cyiza. Ariko bavuga ngo icya cumi biri tubwira yuko ari itegeko. Kandi icya cumi kikaba nacyo kiri muri ya mirimo dukora ya buri munsi. Urumva ibyo byaba bihagije. Urakoze cyane. Zana hano musubize n'ingiye babivuze. Sinzi niba nta kindi wenda ngo tubisubirize rimwe. Nta kindi kibazo, aho ni mufite ikibazo tubisubirize rimwe tubijyanire rimwe. Cyari gihavuka iki. Nta kindi kibazo. Nta basubiza kiriya. Reka tube dusubiza icyo ngicyo. Aruko dutese niba baratubwiye ko imirimo ari izatujyana mu ijuru, bivuze ko ubwo aho turi atariho twagombaga kuba. Kare bavuze ngo abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwa. Bivuze ngo uri ahandi hataraho azacirwaho iteka gusa. Byumvikana ko niba barakubwiye ko kujya mu ijuru ari imirimo, nibaza ko nawe imyaka yose umaze uyikora, nibaza ko ujya wumva n'ubundi ntaryo. Yego. Nzi ko uko binameze. N'ubundi wumva ari ntaryo kandi warayikoze. Yego. Hari ijambo riba ndibwira ko ari muri Yesaya riravuga ngo uyu muntu ngo yarejwe n'umutima wibeshye, ngo ntarushya yibaza ngo mbese icyo mfite mu ntoki si ikinyoma. Yego rwose. Niba umuntu akubwiye ngo nuko ari buzajya mu ijuru, wamara kubikora ukabona ukumva ntaryo ufite, bwacya kongera ngo kora niba uzajyayo, wamara kubikora ukumva ntaryo, umwaka ugashira undi ugataha ukajya wumva ntaryo, ntiwakwibaza ko icyo kintu atari ukuri. Sorry. Bivuga ngo uko twicaye hano. Yego. Abazajya mu ijuru ngaho ni bamurika kuko kubana. Ibivuga ngo abatamanitse mwese nta juru muzabona. None se mushinga wowe wamanitse cyangwa ntiwamanitse? Jewe wamanitse cyangwa ntiwamanitse? Jewe kuko nindi kuvuga sawa reka wenda twihute. Bibiliya ivuga ngo ibyuzuye umutima nibyo bisesekara no ku mubiri. Reka mvuge gutya. Burya niba umuntu bamubwiye ngo ese wajya mu ijuru ngo nashye utoshye ntarushireyo, none zazo ntafite impamvu ikubuza kurushyirayo. Impamvu imubuza kurushyirayo ni uko aba ari kumva atazajyayo. Kubera iki? Kubera ko ibyo bamubwiye byose bizatuma ajyayo byaramunaniye. Bimaze kumunanira niyo mpamvu yumva atazajyayo, kandi ibyo ni ukuri nyine. Kuko niba byarakunaniye nyine ntiwajyayo. Niyo mpamvu bisaba ngo umenye ubundi buryo umuntu yajyamo mu ijuru bitanyuze mu mirimo cyangwa no mu kubahiriza amategeko. Kuko urabona Bibiliya ivuga ko nanabivuze ngo usitaye ku itegeko rimwe aba yishe amategeko yose. Ibyo ntibikuka n'ibinahino. Ibyo bakubwiye ngo nujye ngo abagerageza nta muntu ugerageza uzajya mu ijuru. No. Mu ijuru ni ugutunganya 100% cyangwa ukicamo kimwe ukajya mu muriro. Nuko bimeze. Nta marangamutima abamo, nta n'ukundi kundi Imana izabigena. Byasabye sinzi niyo wanyumvise.
byasabye ko Yesu azana gukiranuka kwe, gutungana kwe, kubera ko niko kutagira icyaha, kugira ngo gutungana kwe akuguhe nk'impano, aba ariko wambara kuzakwinjize mu ijuru, kuko wowe ibyo ukora byarananiranye. Yuza kubishobora Yesu ntiyari kwirirwaza. Yesu yazanywe mu isi nuko iby'Imana yagushakagaho byakunaniye, warabitunganya, azana ibyo yatunganyije arabiguha kugira ngo abajye bikwinjiza mu ijuru. Niba wagize gukiranuka rero 100%, kutigeze gukora icyaha, kudakora icyaha n'uyu munsi, kutazanagikora kugeza iteka ryose, nguwo umuntu winjira mu ijuru. Byumvikana ngo rero ntabwo umuntu ajyanwa mu ijuru no gukiranuka kwawe, akujyanwa mu ijuru no gukiranuka kwa Yesu aguha umaze kwemera ko ibyaha byawe yabyishizeho. None se ndubona ko Yesu yapfuye urupfu rw'abanyabyaha kandi nta cyaha yakoze? Ibyo ni igihamya cy'uko yishyizeho ibyawe biramuhama. Bimuhamye arabihanirwa mu cyimbo cyawe. Abantu bumva urupfu rwa Yesu nk'ubu, bumva urupfu rwa Yesu nk'amateka, ariko yabya bikuviriye mu mateka bikajya muri realite mu kuri. Yesu nuvuga ngo yahaniwe ibyaha byawe, ubuzi ngo icyo gihano cyarabaye ni ukuri, ntabwo ari ibinyoma si n'amahamba, oya, ni igihano cyawe Yesu yahano. Kubyemera ni gute? Kubyemera buretse kumurangaza, ibiganiro byo mu matsinda, ufite ikibazo araza kukibaza. Kwemera urupfu rwa Yesu mu yandi magambo ni gute? Kwemera urupfu rwa Yesu ni ukumenya ko ari igihano cyawe yahanwe. Kubyemera ni uguhita umenya ngo Imana ntikimpannye. Kubera ko hari undi yahannye mu mwanya wanjye. None se uramutse undi mu ideni, uyu nguyu akakwishyurira, none se wakongera kugira ubwoba bw'ideni kandi bakwishyuriye na borode wifite? None se umuntu yavuze ngo ndagukubita urushyi, undi akaza ati nyabune wimukubita, n'abari gukubita, none se urwo rushyi uwarukubiswe ntabakwishyuriye se ni ngombwa ngo amafaranga ukuye mu mufuka abari yabubwishu bwawe, wewe warabubuze, ububuze uyafite akugirira impuhwe arakwishyurira. Yishyuye bisaba kumenya ngo nta deni ngirimo, bakubaza tese ni gute utaririmo kandi warariri, ukavuga uti yaranyishyuriye. Ikimenyimenyi dore borode. Yesu yaraguhaniwe. Ikimenyimenyi borode ni bibiri. Nihamya niyo nyandiko yerekana ko Yesu yahanwe mu cyimbo cyawe, yahaniwe ibyawe. Bisaba ngo ubyemere mu mutima, umenye ngo ndabimenye noneho Imana ntikimpariye kubera ko hari undi yahanye mu mwanya wawe. Nuko biraba ngo umutima ni w'umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka. Urabyemera mu mutima, gukiranuka kwa Yesu kukaba kubaye ukwawe, akaguhingurane ya bya bindi byawe yishyizeho. Ni ingurane. Wewe wakoze ibyaha ndetse no muri kavukira 100%. We ntiyakora icyaha nabwo 100%. Afata ibyawe abihanirwa nk'uwabikoze. Ndumva ko na Yesu cyatumye ibyaha byawe bimufataho ari uko yemeye. Kwizera muri bira ntagatifu y'Idini Gatolika babyita ukwemera, kandi ni ukuri. Amaze kwemera ngo ibyaha byawe ngishizeho, byahise bimujyaho, Imana irabyemera iramwica kubera byo kandi atabikoze. Niko nawe wemera ko yabizize, ugahita wemera ko utakibizize. Wabyemera akabati nanjye gutungana kwanjye no kuguhaye kuzakujyane mu ijuru. Nugutungana Yesu yatunganye kukujyana mu ijuru, ntabwo ari ukwawe.